uyu munsi reka turebe insigamigani ivuga ngo yagiye kwa Ngara. Uyu mugani bawuciye bumvise umuntu yikuye mu bususuruke akajya guhobagizwa n'akaga imihanda yose, nibwo bavuga ngo yagiye kwa Ngara. Bamwe banavuga ko yagiye iwabo w'abakobwa. Wakomotse kuri Nyiramataza Mukarukari ahasaga umwaka w'1400 yikuye mu bususuruke yicyura kwa Ngara. Amaze kugerayo hamuhindukira inka y'inkungu atangira guhobagizwa n'umuruho. Ngendi Esther niyo mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Reka dutangire. Mibambwe Sekarongoro uwo bita amaboko atanga ataziganya rugabisha birenge yari afite umugaragu we kitwa Rukari, akaba umutware w'insanga. Yari yaramutonesheje by'akadasohoka. Rukari we yari afite umugore umwe rukumbi witwaga Nyiramataza, yari yaramugize inkungu akazwa bitavugwa, arahira kutazamuharika. Yari afite ingo nyinshi mu turere yagabiwe na Sekarongoro, zose zikagengwa na Nyiramataza. Urugo rumwe rwari Rugobagoba rwa Rugaba hafi ya Kamonyi, urundi ruri Bugubi na Bugoba irukomana Ngamba, urugwa gatatu ruri Ibugaragara na Shyorongi rya Bumbogo bwa Huro, urundi ruri Izoko na Mugina mu Buyaga bwa Byumba, hakaba n'urw'Intebe na Rukara mu Buganza bwa Ruguru. Imisozi yo hagati y'izo ngo yatwaraga Rukari, kuva Rugobagoba kugeza Intebe yose iyoboka Nyiramataza. Nuko Nyiramataza bumva ibya Rukari byose arakira aradamarara, umurengura musaguka, bituma inshuti z'umugabo we n'abavandimwe ndetse n'abagaragu be bamubaza bati, ariko ko ureba uko ubukire bwawe bungana, igituma Nyiramataza yakwihariye muri bwo niki? Arabasubiza ati, sinziharikira umugore, nzamutunga wenyine. Nuko bakura amaso bati, si gusa yaramuroze. Ibyo bamubwiye biherereye agahita ajya kubibwira umugore we. Bibaho bityo, imyaka irahita indi irataha. Bukeye hakaba umugabo witwa Ngara utigahini na Rukara, azindukira Intebe kwa Rukari. Ubwo niho Nyiramataza yarari, asanga Rukari yaragiye Induga mu rugo rw'Irugobagoba, aravunyisha. Bamubwira ko Rukara adahari, ati nimumbwirire umugore waze mumutumeho. Bashyikiriza Nyiramataza ubutumwa, ati nimumubwira ze. Ngara araza, bararamukanya, baraganira bishyira kera. Ngara uwo yaringaniriza ikabuhariwe, agasesa agati kagaturi kandi kakamera, aganiriza Nyiramataza, asigaho no kumuganirira. Aramunyura, amuzinutsa umugabo we. Kuva ubwo baruzura baba agati k'inkubirani. Bukeye Rukara kubuka Ibugobagoba mu Nduga, asubira Intebe mu Buganza. Ageze iwe Nyiramataza ntiyamwikoza, akamureba nk'ikimbwa ihaze. Uko baganiriye akamwinyuza, kuko umushyikirano we na Ngara wari waramumuhugije, aho kumwishimira akimyoza. Rubanda rero batangira kubihwihwisa bigera kuri Ngara. Amaze kubimenya ko Nyiramataza yirozonga umugabo we, aramugenderera. Binikiza ikiganiro. Kimaze kunoga, Ngara aramubaza ati, mbese waje nka kwicyurira ukabisa Rukari? Biba korosoro wabyukaga. Nyiramataza ati, ahubwo nkuye mu isoni, n'ubundi sinkwiye gutungwa na kiriya gihondogoro. Bahera ko barashembekeranya, inama iranoga. Nyiramataza ararataraye, mu gitondo asezera kuri Rukari ati, urabeho ngurwo urugo rwawe. Aramwimura yigira kwa Ngara. Ageze yamusangana abagore batatu, ababamo wa kane. Ngara aramuharara by'amareshya mugeni. Iminsi y'ubuki imaze gushira, atanga ibihe byo gutaha mu ngo ze zose. Nyiramataza abonye iminsi irenze 10 ataragerayo, ararakara kubera akamenyero ko kwa Rukari yari yarihariye. Birashyira arataha. Ngara atungutse, umugore amukubise amaso, atera hejuru ati, ntabwo nashobora gutungwa n'umugabo uraraguza. Ngara afata ubushungu, uburakari, ahamagaza ingobyi bayisasamo igisura. Cyari ikimenyetso cy'umugore usenzwe n'ubusambanyi. Banaguriramo Nyiramataza, baraheka bamujyana iwabo. Asendwa cyo, umukiro we ugenda nka nyomberi. Nuko Nyiramataza amaze gusendwa, umuruhu uramwokama, aratinda harakara hava
atangira guhobagira imihanda yose, rubanda bakamushengera bamuha urw'amenyo ngo reka abone niwe wikuye mu bususuruke ngo agiye kwa Ngara. Kuva ubwo n'undi wese witesheje ubususuruke bitewe n'umurengwe akajya kurindagira azerera bakavuga bati yagiye kwa Ngara ka Nyiramataza. Naha dusoreje insigamigani yacu y'uyu munsi. Nge nari Esther niyo mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Ndabashimiye.